ibibazo byakurusha uburemere sibyo byakurusha iki ndetse rimwe na rimwe ukabaho mu buzima wo bwa ukumvura uribangamiye ndetse unabangamiye abandi ariko ibyo bidashoboka bidashobokera n'abana baba kumara bigize gute ushobora kwiringira abana baba bakaguhemutse ariko imana yo nabwo igira gute ihemu abantu barababaye mwitonde niba ubona ujya kabona na kibazo ariko muri iyi si turimo abantu bagize gute barababaye niyo mpamvu abanyamibabaro yo bose Yesu nicyo cyamuzanye kugira ngo ndetse na wa wundi wahejwe hanze na wa wundi utagira kivuganira nawe abona ubuvugizi muri ubwami bw'Imana Yesu ashimwe cyane mu bubika Imana igira butatu bishaka ku bantu ubiko bwa mbere ni imbabazi iki imbabazi zisobanuye iki imbabazi zirabohora niyo mpamvu Yesu yageze ku musaraba imbabazi ikagira gute kurwanira kunesha n'ukwawe murengezi imigambi imigambi yawe si iy'abantu imbaraga zawe si iz'abo ibidashobokera abana baba hawe imbere yawe birashoboka haleluya amen haleluya ibidashoboka abana baba ku mana ibyo birashoboka penista siweredra ubundi mu buzima ibibazo byakurusha uburemere sibyo byakurusha iki ndetse rimwe na rimwe ukabaho mu buzima wo bwa ukumvura uribangamiye ndetse unabangamiye abandi ariko ibyo bidashoboka bidashobokera n'abana baba kumara bigize gute ushobora kwiringira abana baba bakaguhemutse ariko imana yo nabwo igira gute ihemu Yesu ashimwe koresha igihe neza no ikigali Yesu ashimwe ndanzagaruka Yesu ashimwe giye kubahanurira mu ijambo mu minota ingahe giye kuririmba ya ndirimbo ubundi nite nanga message Yesu ashimwe kandi ndakoresha igihe neza haleluya ntabwo byari byoroshye ariko kuko natumwe n'Imana yari yambwiye ngo nzaririmbe mu ngo nanabwirize ndabihunga kubera ko nkunda kubwiriza cyane abantu uyu munsi ndaririmba ariko ndabikora byose mu minota mike fite bama Yesu ashimwe hanyuma nago byari byoroshye kuza ko masimisi ngira ingendo nyinshi ariko uyu munsi shimye Imana ko yashyireho uburyo bwo kuza turi mu bihe byo gutegura indirimbo no gusohora indirimbo shimye Imana ko yazimaye kandi nzi neza ko ubwo ari Imana yabivuze bizafasha abantu Yesu ashimwe cyane turabatumiye mu nkunga y'amasengesho n'amafaranga no yaduha nacyo bitwaye bayidushyiriremo yitwa mu butanyiririmbe iteranga message Imana yarambwiye ngo nago Imana igikuraho amakuba n'ibyago ku bantu ahubwo ibarinda muri byose kubera ko isi ibuze amahoro n'abayafite ni bakeya n'abayahawe na Yesu Yesu ashimwe cyane Imana irambwira ngo nzabwira abantu yuko bakeneye amahoro kandi ayo mahoro naho ndu yatanga ninde ni Yesu Yesu ashimwe cyane nibaye dushyiremo nyiririmbe nihuse nitesoma mbaha iyo message mu ijambo ubundi nange mikoro hari mwene data muramuzi Yesu ashimwe cyane ngiye nkunda kumva kuko twese duhamagara n'umwe Yesu ashimwe ndagushuhuze Yesu ashimwe cyane haleluya ayi dushyiremo niho nshaka mahoro yanjye Chaka, mauro yanje, tu kinzira yubu tayari dende, zake.
genda nyobowe n'ijambo ryawe yerekana ni wasezeranije ubutayu twishwe n'inyota uduha amazi ushira inyota ushira umwuma uduha amanu dushinza tubona imbaraga muri urwo rugendo erega niwadutereranye Imana we nshaka mahoro yanjye ubwo inzira y'ubu butayu ari ndende nzagenda nyobowe n'ijambo ryawe nyerekana niwasezeranije Magaze kuma ndaranga buzwa Mama gatwa nuwangonze kira Ati umu na mwana wanje Awo wanjenze ni wawanini Asigaye hati hanini Marishipi Awo wanjenze ni wawanini Yes, yeah.
umugisha Yesu ashimwe cyane Tera haleluya Yesu twize Nabwo agira gute Nabwo ajya neshe Penny was tikanedra Roste benedra sha otangolebo Festo glory Yesu ashimwe Penny noste ke benedra sha oredra Ijwi ry'Imana yarambwiye wamubyeyi we nago ndagura sinirekera Imana igukurinze icyuma kibaga ku buzima bwawe kabiri Mr. Worldry mbonye umugisha uturuka mu gihugu cyo hanze uzaho ni kwijwi ry'Imana rimwe dusome ijambo ry'Imana Zaburi 146 Yesu ashimwe cyane nago mbivuze ngo mume Yesu ashimwe utamana singira icyo nkubwira ukarakara Yesu ashimwe dusome Zaburi 146 murongo waho 15 nihuse aranse ngo ariko wowe mwami uri imana yibambe nimbabase tinda kurakara ifite kugira neza kwishye numurava mwishye unyebuka mbabarire uhe umugaragu wawe imbaraga zawe ikwanditse namwe niko handitse unyereke ikimenyetso cy'ibyiza Yesu ashimwe kugira ngo abanyanga bakireba mwari kuko witeka unabaye ukamara iki mubabara soresse Yesaya gitabo cy'umuntu Yesu Yesaya turasoma gice cya 40 abone cagahunda urumva ngo bicagahunda babacyahe Yesu ashimwe 47 hari ijambo rivuze ngo yewe Yakobo niko handitse namwe yewe Yakobo Isirayeli ni iki gituma wiganyira ukavuga uti uwiteka nareba inzira zanjye kandi byanjye imana yanjye irabyirengagiza mbese ni wari wabimenye ese nurabyumva imana ihoraho iko handitse imana igira gute uwiteka umuremyi w'imera zisi nirambirwa niruha ubwenge bwayo niburondoreka niyo iha intege abarambiwe kandi abatibashije utibashije imwongeramo iki imbaraga abasore b'imigenda bazacogora baruhe n'abasore bazagwa ryose ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo integeshya bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora mwakire neza ijambo ry'Imana Imana nabonaga abantu nubwo twaririmbaga tunezerewe nabonaga hari abantu bifashe ku matama abantu barababaye mwitonde niba ubona urya kabona na kibazo ariko muri iyi si turimo abantu bagise gute barababaye niyo mpamvu abanyamibabaro yo bose Yesu nicyo cyamuzanye kugira ngo ndetse na wa wundi wahejwe hanze na wa wundi utagira kivuganira nawe abona ubuvugisi muri ubwami bw'Imana Yesu ashimwe cyane hanyuma iri jambo ye kuvuga mu minota 5 mutega matwi Yesu ashimwe n'ubuhanuzi bukomeye Yesu ashimwe cyane hari umuntu wa kabeza nabonye hano hari macu ndamushuje mu izina rya Yesu n'abagihari Yesu amugisha Yesu ashimwe hanyuma nihuse hari ico bita imbaraga hari n'ico bita amahoro imbaraga n'amahoro abantu ari giye beshi babura imbaraga bakabura n'amahoro kandi ikintu gihesha amahoro ni imbaraga imbaraga ni iki imbaraga ni ishamba ry'Imana Paulo yabivuze mu Baroma gice cya 13 aravuga ngo ubutumwa bwiza ni bukoze isoni Yesu ashimwe kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese kugira gute gukizwa Yesu ashimwe kugira gute gukizwa kuko muri bwo harimo gukiranuka hakabamo n'iki no kwishurirwa kuva hehe kumana kuko handitse ngo ukiranuka azabeshwa no kugira gute no kwizera Imana ishimwe mukene amahoro waranje yavuze ku kintu kitwa imbabazi ni Imana yibambe ni ndetse n'iki n'imbabazi ngo itinda kugira gute kurakara ifite kugira neza na byumbaga Yesu ashimwe cyane ndi yavuze kuva gusuzi ku mutima kumunyamo baba Imana irahagurutse haleluya isize Imana ibintu bitatu byongere byo ngiye kuvuga icyambe ndabivuga ni utamwigisha Yesu ashimwe icyambe icyo bita imbabazi Imana ifite ububiko
Pawulo yahishuriwe abibwira Timoteyo aravuga ngo mu nzu y'inyumba Yesu ashimwe cyane ngo habamo ibikoresho by'ibumba ndetse n'ibindi bifite agaciro ariko byose siko bikoreshwa ibintu by'iki ngarutse gatoya sindi umwigisha w'imose ndo muririmbye Yesu ashimwe is ubwo bubiko butatu cyo bita foda safe mu bubiko Imana igira butatu ibishaka ku bantu ubiko bwa mbere ni imbabazi Iki imbabazi zisobanuye iki imbabazi zirabohora niyo mpamvu Yesu yageze ku musaraba imbabazi ikagira gute iyo umuntu bamuhaye imbabazi yarafunze yaragize gute arata iyo Imana itanga imbabazi nacyura n'abantu nabyumvise baroka iyo Imana itanga imbabazi cyura n'iki kabiri hari cyo bita kugira neza ineza Imana igira cyo bita fada yo kugira neza igira icyo bita ububiko bw'iki bw'ineza Imana ishimwe cyane tubibona natwe abantu tutari tubyemereye ku bw'agaciro ka Yesu haleluya ububiko bwa gatatu ni ububiko bwitwa kwihangana Imana igira gute irihangana hahirwa uwihangana akageza iki imeruka Imana itwihanganira buri munsi ifite foda yo kwihangana ifite ububiko bwo kwihangana bivuze iki umukristo ategetswe kuguma mu ntambara niyo muri impamvu buri igaramye mujwanyi we cyambwira nawe asubiza umukristo agomba kujwana iki kuguma mu ntambara agasubiza yitonze gatatu soza Yesu ashimwe cyane na rugamba rutagira gute rutarangira Yesu ashimwe cyane hari joro Yakobo yaraye hari marase ngaha